ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amenyineza yawe nyagasani urukunda n'ubuntu bwawe impuhwe zawe zidashira bine umwete mu kwemera

impuhwe zawe zidashira binyera umwete mu kwemera urukundo n'ubuntu bwawe impuwe zawe zidashira amasomo y'uyu munsi uyu munsi ni umunsi tuzirikanaho abapfuye bose uyu munsi rero ni umunsi wo gusabira abacu bose bapfuye kandi tukazirikana roho ziri mu purogatori isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi izayi umutwe wa makumyabiri na gatanu umurongo wa gatandatu kugeza ku murongo wa cumi a uhoraho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi abazimanire inyama z'ibinure divayi iryohereye abahe inyama zoroshye na divayi iminimye neza azatanyagurira kuri uyu musozi umwenda wari ubambitse hejuru y'imiryango yose n'igishura cyari cyoroshe amahanga yose Azatsemba burundu ikitwa urupfu uhoraho imana ahanagure amarira ku maso yose avaneho ikimwaro cy'umuryango we mu gihugu cyose ibyo ntuhoraho ubwe wabivuze uwo munsi bazavuga bati uhoraho ni we mana yacu twaramwiriringiye aratubohora amizero yacu ari muri uhoraho nitwishime tunezerwe kuko aducungura uhora agiye kuramburira ukuboko kwe kuri uyu musozi iryo ni ijambo ry'imana Zaburi ni iya makumyabiri na karindwi umurongo wa mbere hanyuma tugafata umurongo wa kane tugasimbukira ku murongo wa karindwi kugeza ku wa cyenda a hanyuma tugafata umurongo wa cumi na gatatu kugeza ku wa cumi na kane nizeye kuz'abantu bugira neza bwo mu gihugu cy'abazima uhoraho ni urumuri rwanjye n'agakiza kange aho ni urugerero rw'ubugingo bwange ninde wankangaranya ikintu kimwe nasabye uhoraho kandi nkaba ngikomeyeho ni ukwiturira mu ngoro y'uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwanjye uhoraho wumvijwe iryange ndagutakira agira ibamba usubize umutima wanjye wanyibukije ijambo ryawe wowe wavuze uti nimushakashaka uruhanga rwanjye none rero uhoraho ni rwo nshakashaka ntumvise uruhanga rwawe nyamara njye nizeye ko uzabona ubugiraneza bw'uhoraho mu gihugu cy'abazima ihangane wizigira uhoraho ukomeza umutima w’intwari, rwose wiringire uhoraho nizeye kuzabona ubugiraneza bw'uhoraho mu gihugu cy'abazima isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere paul mutagatifu intumwa yandikiye abanyakorenti umutwe wa cumi na gatanu umurongo wa mirongo itanu na rimwe kugeza ku wa mirongo itanu na karindwi bavande imwe ngiye noneho kubahishurira ibanga twese ntituzapfa ahubwo twese tuzahindurwa ukundi mu kanya gato nk’uhumbije ijisho akarumbeti k'imperuka kavuze koko akarumbeti kazavuga maze abapfuye bazukire kudashanguka nuko natwe duhindurwe ukundi ni ngombwa ariko ko uyu mubiri wagenewe kubora ugezwa ku budashanguka kandi uyu mubiri wagenewe gupfa ukagabirwa ukutazapfa igihe rero uyu mubiri ugenewe kubora uzagezwa ku budashanguka kandi uyu mubiri ugenewe gupfa ukagabirwa ukutazapfa ubwo ngubwo ibyanditswe bizaba byujujwe ngo urupfu rwaburijwemo n'umutsindo rupfu we ugutinda kwawe kuri urubori rwawe ruri hehe warupfuwe koko rero urubori rw'urupfu n’icyaha naho ububasha bw'icyaha buturuka ku mategeko dushimira imana yaduhaye gutsinda kubw'umwami wacu yezu yezukirisitu iryo ni ijambo ry'imana hallelluja hallelluja ni ngezi uka n'ubugingo unyemera ntaho yaba yarapfuye azabaho byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa hallelluja halleya halleya oya ntagatifu turayisanga muri yohani umutwe wa gatandatu umurongo wa mirongo itatu na karindwi kugeza ku wa mirongo ine muri icyo gihe yezu arababwira ati uwo udatampa wese angeraho kandi uza nsanga sinzamujugunya hanze namanutse mu ijoro ntazanywe no gukora ibyo nshaka ahubwo nje gukora ibyo uwa ntunyashaka icyo uwa ntunyashaka ni ukutagira n'umwe nzimiza mu bo yampaye, ahubwo nkazamuzura ku munsi w'imperuka icyo datashaka ni uko ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bw'iteka maze nkazamuzura ku munsi w'imperuka iyo ntivanjiri ntagatifu bakirisitu bavanzi imwe namwe shitingunda nimugire amahoro ya kirisitu mbanje kubashimira kandi nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje kuza hano gukurikira inyigisho amasomo inama n'ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu shene yanyu iya yezu kirisitu na bikira mariya muri abantu b'agaciro nimugire amahoro ya kirisitu uyu munsi rero twongeye kugirirwa ubuntu twongeye guhabwa andi mahirwe yo kugira ngo tuzirikane neza urugendo turimo muri iyi si tuzirikane twishimira urukundo n'impebe by'imana bihoraho imana ni inyamuwe imana iradukunda niyo mpamvu yohereje umwana wayo Yezu yezukirisitu kuri iyi si kugira ngo adukize bwivanjire uyu munsi kirisituyezu atubwiye icyifuzo cya data aragira ati icyo data ashaka ni uko ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bw’iteka maze nkazamuzura ku munsi w'imperuka kwemera Yezu biduha ubu kwemera yezu biduha kuzagira ubugingo buhoraho ubwo azaba amaze kutuzurira kubona ikuzo ry'imana kuri wa munsi w'imperuka hari benshi muri twe bazaba barapfuye hari benshi bazaba bakiriho ariko icyo yezu atubwiye dukwiriye kandi tugomba kuzirikana umunsi ku munsi uko icyo data uri mu ijoro ashaka ari uko twemera Yezu yezukirisitu umukiza wacu umwana w'ikinege w'imana maze tukazagira ubugingo bwiteka aha birumvikana ko n'uzaba yarapfuye azazurwa kuri wa munsi w'imperuka ngicyo icyazanye Yezu kuduha ubuzima kudukura mu maboko y'urupfu kuturinda gupfa aha nkakubwira nti nta mukristo upfa nta mukristo upfa nta mukristo uzapfa hazapfa abanze kumenya imana no kwakira impuwe zayo uyu munsi turahamagarirwa gutega amatwi ijwi ry'imana maze tukayireba amaso ku maso tukamenya kandi tukabona urukundo rwayo urukundo ruhebuje yadukunze muri kirisituyezu kirisituyezu yaje muri iyi si kugira ngo adukize ntiyaje gukora ugushaka kwe ahubwo yaje gukora wo gushaka kwa data wamutumye yamutumye kuturokora yamutumye kuturwanaho no kuturwanirira kugira ngo dushobore gutsinda umwanzi sekibi kirisituyezu yaje kuturengera yaje gutura muri twe kugira ngo duse nawe duhinduke nkawe maze dukore ugushaka kwimana kugira ngo twinjire mu mugambi w'imana wazanye kirisituyezu kuri iyi si kugira ngo hatazagira n'umwe utakara hatazagira n'umwe ujugunywa uguywa kirisituyezu aragira ati ntamanutse mu ijoro ntazanywe no gukora ibyo nshaka ahubwo nje gukora ibyo uwa ntumwe ashaka kirisituyezu yatumwe na da uri mu ijoro yatumwe n'imana yacu uhoraho usumba byose ushobora byose imana y'impuhwe kirisituyezu aratubwira ati uwo datempa wese angeraho kandi uza nsanga sinzamujugunya hanze namanutse mu ijoro ntazanyewe no gukora ugushaka kwanjye christo yezu rero yaje gukora ugushaka kwa data kugira ngo njye nawe tubeho kugira ngo njye nawe tubone ubuzima kandi tumenye ko dufite data uri mu ijoro bityo bikaduha kuzirikana ko ubuzima bwacu bwa hano ku isi ari ubw'igihe gito ahubwo turi mu rugendo urugendo rugana mu ijuru iwacu ijabiro kwa jambo yezu rero aragira ati icyo uwa ntunyashaka ni ukutagira n'umwe nzimiza mubo yampaye ahubwo nkazamuzura ku munsi w'imperuka emera yezu izere yezu kunda yezu wemere umukurikire maze ukore ugushaka kwimana kugira ngo kuri wa munsi wagenwe uzasangire nawe ibyishimo mu bugingo bw'iteka uwamutumye ashaka ko atagutakaza irinde rero gukora ibikorwa bibi byagutandukanya n'urukundo rw'imana emerera kirisitu yezu agutabare kandi agufashe mu bikubabaza byose mu bikunaniza no mu bigutera guhuzagurika mu buzima bwo muri iyi si dutuyemo muhamagare umwemerere maze umubwirutie yezu ndakwizera yezu nemera ko uri umwana w'imana uri umwana w'ikinege w'imana waje kunkiza, waje kumpa ubuzima waje kumpa amahoro nyagasani yezu murikira kandi unyiyoborere nta n'umwe azatakaza nta n'umwe ushyizwe ku ruhande rw'impuhwe z'imana impuhwe z'imana zaje kugira ngo zirokore kandi zikize buri wese ariko haragowe uzanga kwakira impuwe z'imana abacu bose bapfuye rero reka tubasabire tubasabire kugira ngo ibyo batabashije gutunganya bakiri muri ubu buzima bwo ku isi uhoraho imana abagirira i bambe maze impwe ze zibatabare zibarenganure babashe gukira icyitwa ikibi cyose kugira ngo nabo babone ibyishimo by'ubugingo buhoraho ejo twijihije umunsi mukuru w'abatagatifu bose none uyu munsi twizihije umunsi mukuru w'abapfuye bose mu bo dusabira uyu munsi birashoboka ko harimo ndetse abatagatifu bageze mu ijuru ariko kuko tutari twabamenya tukaba dukomeje kubasabira mu bapfuye aha rero ni ikintu cy'ingenzi kandi cyiza gikwiriye kuko tubereyeho gufashanya gutabarana gusabirana kugira ngo hatagira roho n'imwe igwa ruhabo maze ikabura ubugingo ubugingo buhoraho muri kirisitu y'ezu mu isomo rya mbere twahabonye ibyishimo by'ukuntu uhoraho azakorera umunsi mukuru amahanga yose hanyuma bitari ibyo gusa turabona ko azatemba burundu icyitwa urupfu uhoraho imana ahanagure amarira ku maso yose avaneho ikimwaro cy'umuryango we mu gihugu cyose ibyo ntuhoraho ubwe wabivuze isezerano ry'uhoraho ni uko urupfu ruzatsembwa burundu ntiruzabaho ntiruzavugwa kuko nta mwanya urupfu rufite mu buzima bwacu imana yaturemeye kubaho kandi ni imana ihoraho niyo itanga ubuzima ubuzima buhoraho ubuzima bw'ibyishimo bihoraho muri kirisitu yezu uyu munsi rero tangira wange ikibi n'igisa na cyo kugira ngo muri uyu munsi mukuru uzategurwa n'uhoraho nawe uzawubemo ufite ibyishimo kandi ushimiye uruhoraho we rukundo ruhoraho we mpuwe zacu impuhwe zizira umupaka urupfu nta rubasha rufite urupfu rwazanwe n'icyaha uyu munsi reka twange icyaha maze dukore icyiza dukunde imana kandi dukundane dufashanye dusabirane bamwe ku bandi kugira ngo uhoraho imana yacu ahabwe ikuzo uyu munsi mu bantu bose ahantu hose n'igihe cyose uwo munsi bazavuga bati uhoraho ni we mana yacu twaramwiringiye aratubohora amizero yacu ari muri uhoraho Nitwishime, tunezerwe kuko aducungura uhora agiye kuramburira ukuboko kwe kuri uyu musozi uyu musozi uwo musozi uvugwa ni ubuzima bwawe uyu munsi uhoraho aje kuguha umugisha uhoraho aje kuguha amahoro uhoraho aje kukumenyesha ko urupfu nta rubasha, ugufiteho wiruhe umwanya mu buzima bwawe umwanya urupfu mu buzima bwawe mu muryango wawe umwanya urupfu mu bitekerezo byawe mu bikorwa byawe ndetse wihe umwanya urupfu mu gihugu cyawe no ku isi hose emerera uhoraho imana abane nawe agukomeze aguhumurize kandi aguhumure kugira ngo ubone maze ubone neza umenye igikwiriye ukore igikwiriye wirinde kwimika urupfu mu buzima bwawe ahubwo wakira ubuzima ubuzima buhoraho ubuzima budashira hahandi twese tuzabaho turangamiye data uri mu ijoro ntama wicaye iburyo bwa data yezu yaje kudukiza ayo mahirwe wiyapfusha ubusa kandi kwakira ayo mahirwe ni uyu munsi ni uyu munsi umwemera wese ntazapfa naho yaba yarapfuye azabaho kirisitu y'ezi yaje gukiza kuzura no gutanga ubuzima mwemerere akuyobore mwemerere akumurikire mwemerere agendane nawe wirinde gukora ugushaka kwawe ahubwo ukora ugushaka kw'imana kugira ngo utazapfa hazapfa binangiye hazapfa banze kwakira impuwe z'imana uyu munsi turasabira abacu bose bapfuye muri kiliziya dukunze kumva isengesho rigira riti abacu bose bapfuye bafite icyizere cyo kuzazuka ni uyu munsi kujya muri uwo mubare w'abafite icyizere cyo kuzazuka umunsi wawe nugera ukava muri ubu buzima bwo kuri iyi si uzapfane ukwemera ufite ukwizera muri yezu twabonye ko umwemera atazapfa icyo datashaka ni uko abemera mwana bose batazapfa niyo mpamvu yezu yaje kugira ngo umurebe umubone umwumve umwumvire ukore ugushaka kwimana maze wizigamire umukiro umukiro wo mu bugingo buhoraho muri kirisitu y'ejo uyu munsi rero itandukanye n'iby'isi bikubuza gusanga imana no kuyikunda itandukanye n'iby'isi bikurangaza bigatuma uteshuka ugata inzira uyu munsi rangamira kirisitu maze umenye ineza y'imana urukundo rw'imana ndetse imbabazi n'imbaraga by'imana urupfu nta rubasha rugufiteho urupfu nta rubasha na buke urupfu rwaratsinzwe rwatsinzwe na yezu rwatsinzwe na yezu paul mutagatifu we mu isomo ry'uyu munsi yandikiye abanyakoreye ntimwe ibare uwa ya mbere aragira ati warupfuwe ugutsinda kwawe kurihe urubori rwawe ruri hehe warupfuwe urubori rw'urupfu rurihe urubori rw'urupfu nta bumara burimo witinya rangamira kirisitu ukora ugushaka kwimana ukunda ubuzima ubuzima buhoraho tangira uyu munsi wemere kugengwa no kugendana na yezu we mwami w'ubuzima buhoraho yaje kuguha ubuzima akira akira ubuzima bw'uhoraho muri yezu urabwakira ukora ugushaka kwimana wemera yezu ukemera ko ari umwami umwami utanga ubuzima buhoraho ukemera ko ari umwana w'imana waje mu isi kugira ngo ukire kugira ngo agukize kugira ngo aguhe ubugingo ubugingo buhoraho ni uyu munsi ntutegereze ejo mennyiri banga paul mutagatifu atumenyesheje niba ari uwa yambere yandikiye Abakorenti. aragira ati ngiye noneho kubahishurira ibanga twese ntituzapfa ahubwo twese tuzahindurwa ukundi mu kanya gato nk'uhumbije ijisho akarumbeti k'imperuka kavuze muri iyi minsi dukunze kumva abantu bavuga bati imperuka ntizabaho nta rupfu rwiteka ruzabaho ibyo byose ni ukubeshya byasanwe n'abanyamadini byazanywe na za kiliziya zigira ngo zitwambure ibyacu zitwambure ubwigenge no gukora icyo dushaka oya oya aha ijambo ry'imana ni rizima ijambo ry'imana ntiritaga tifu kandi ntiribeshya akira uyu munsi imbaraga ndetse wakira urumuri maze ubashe kumva neza ijambo ry'imana wumve iryo banga pawurumutagatifatubwiye twese ntituzapfa twese ntituzapfa ariko hari abazapfa ese ushaka kutazapfa ushaka kuzahindurwa ukundi mu kanya gato ntuhumbeje ijisho cya gihe akarumbeti kazaba kavuze niba rero ushaka kuzakira ukudapfa udapfa tangira uyu munsi wemera imana tangira uyu munsi umenye imana umenye ko ari so uri mu ijuru tangira uyu munsi wemere yezu nk'umwami umukiza wawe ni uyu munsi ntutegereze ejo kuko uzi iminsi umaze ku isi ariko ntabwo uzi iminsi usigaranye witakaze umwanya rero uyu munsi emera yezukristo maze umwemerere akugenge kandi ugendane nawe maze kuri wa munsi nawe uzazukire kubona ikuzo ry'imana ni uyu munsi ni uyu munsi kwemera imana ni uyu munsi gukora ugushaka kw'imana ni uyu munsi kwanga icyaha n'igisa na cyo ahubwo tukazirikana urukundo rw'imana duhamya ukwemera ukwemera kutajegajega nyakuri, ukwemera kuzuye, maze natwe tukagira tuti urupfu rwaburijwemo n'umutsindo rupfuwe ugutsinda kwawe kuri he urubori rwawe ruri hehe warupfuwe urubori rw'urupfu ni icyaha naho ububasha bw'icyaha buturuka ku mategeko uyu munsi tumenye icyo duhamagarirwa duhamagarirwa kuzabaho ubuziraherezo muri kirisitu y'ezu watsinze agatsinda umwanzi se kibi amategeko twahawe atubuza gukora ikibi kandi adufasha kugendera mu nzira itunganye iyo tuyarenzeho rero tuba twitandukanije n'imana maze tukagwa mu bubasha bw'icyaha cya cyaha kidutandukanya n'urumuri ndetse n'urukundo rw'imana uyu munsi rangamira kirisituyezu umwemere maze umwemerere abane nawe akurinde agukomeze kandi akurengere muri byose kuko yaje kuturengera yaje kuturwanirira no kuturwanaho mwemerere mwemerere agukize mwemerere aguhe imbaraga kandi umwemerere kugira ngo umugambi w'imana wuzurizwe mu buzima bwawe witinya imana iragukunda niyo mpamvu yohereje yezu kugira ngo utazapfa kugira ngo utazapfa icyaba cyose niyo wapfa uzapfa n'ukwizera ko kuzazuka kuri wa munsi wagenwe kirisituyezu yaje kugira ngo hatagira n'umwe utakara mu bo data yamuhaye mu bo data yamusabye gukiza nta n'umwe usigajwe nta n'umwe uhejwe wikwiheza mu rukundo rw'imana wikwiheza kandi wireba hirya witera imana umugongo kuko urukundo rwayo ruguhoraho ruguhoraho iteka ongera utege amatwi maze wumve icyo uwantumye ashaka nukutagira n'umwe nzimiza mubo yampaye ahubwo nkazamuzura ku munsi w'imperuka icyo ashaka ni uko ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bw'iteka maze nkazamuzura ku munsi w'imperuka shimirwa nyagasani yezu shimirwa kubwo ijambo ryawe uduhaye uyu munsi maze ukongera kutwibutsa no kudusobanurira icyo datashaka turagushimira wumviye wumvira imana kugeza gupfa kugira ngo dukire maze utsinda urupfu utsinda icyaha ndetse utsinda icyago ku munsi wa gatatu warazutse maze tumenya neza ko urupfu nta bubasha rudufiteho wazukiye kudukiza wazukiye kuduha icyizere cy'ubugingo ubugingo buhoraho niyo mpamvu uyu munsi dusabiye abacu bose bapfuye bafite icyizere cyo kuzazuka ndetse hari n'abandi bapfuye bataragira amahirwe yo kumenya imana ngo bamamaze inkuru nziza ku bw'impuwe z'imana nabo bose turabasabiye uyu munsi kugira ngo urukundo n'impuwe z'imana bigende byo bizira umupaka bibashe guhumuriza no gukiza abo bose natwe abakiri mu rugendo kuri iyi si komeza ubane natwe udukomeze kandi uduhe imbaraga zawe kugira ngo turangwe n'imbabazi zawe igihe cyose abacu bose bapfuye imana ntibababarire maze ibiyereka iteka baruhukire mu mahoro abacu bose bapfuye imana ntibababarire maze ibiyereke iteka baruhukire mu mahoro abacu bose bapfuye imana nibababarire maze ibiyereke iteka baruhukire mu mahoro humura kandi ukomere wowe ufite uwawe witabye imana uyu munsi urupfu rubasha rumufiteho kirisitu y'ejo yaratsinze kandi yatsinze ku bwanjye nawe kugira ngo dutsinde hamwe na kirisitu urupfu rw'icyaha hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami kandi hahirwa abapfa bizeye ubu buzima turimo tuzabuvamo hanyuma twimukire mu bundi buzima ubugingo ubugingo buhoraho reka rero uyu munsi dusaba imana iduhe ingabire yo kumva ijambo ryayo kurikunda kurishyira mu bikorwa no kurituza muri twe kugira ngo natwe ubwacu duhinduke ijambo ry'imana muri kirisituyezu we jambo rihoraho rya data uri mu ijuru mukomeze mugire umunsi mwiza imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo dukomeze dusabirane bamwe ku bandi ni imana data na mwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ni bubahwe n'ubu n'iteka ryose amen yezu ndakwizera yezu ndakwizera yezu ndakwizera bikira mariya utarasamanya icyaha urajya udusabira twese baguhungiyeho bikira mariya utarasamanya icyaha urajya udusabira twese baguhungiyeho bikira mariya utarasamanya icyaha urajya udusabira twese baguhungiyeho n'abataguhungiraho ubasabire cyane cyane abatoteza kiliziya y'umwana wawe mwamikazi kazi w'amahoro udusabire mwamikazi kazi w'abemera imana bose udusabire mwamikazi wajyanwe mu ijuru n'umubiri wawe na roho yawe udusabire yosefu mutagatifu udusabire Nasaya, Wanyagasani Yagasani Orokunda, no one of Gawa, Imuesa, itashira, Vinetemoque, Mera, one day may wambaye ubwenge umanaraho ubuntu bwawe bunkomeze ineza yawe nyagasa ni urukundo n'ubuntu bwawe impuhwe zawe zidashira bine umwete mu kwemera urukundo n'ubuntu bwawe zawe zidashira bine rumwete ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen